Habwa umugisha nshuti mwene data n'ije jambo ry'Imana riboneka mu gitabo cya Yeremiya ibice 32 umurongo waho wa 27. Dore ndi Uwiteka Imana y'ibifite imibiri byose, mbese hariho ikinanira? Haleluya. Shobora kuba mvugana n'umuntu wumva ibye byarananiranye, bikomeye, birenze ku buryo yumva ko bitashoboka cyangwa bitagishobotse, ariko naje kukwibutsa yuko Uwiteka Imana yacu ari Imana ishobora byose, nta kinanira. Haleluya. Naje kugusubizamo intege nkubwira ngo komerera ku Uwiteka, kuko Imana yawe ishobora byose, nta n'ikirogoye imigambi yayo, nta n'ikinanira. Ni Imana ifite ubutware n'ubushobozi mu kuboko kwayo. Haleluya. Icyo ukwiriye gukora nshuti yanjye ni ukwegera Imana, ni ukuyibwira, ni ukuyegurira byose, ukayereka ibyo bigukomereye, bikuruhije, ibikubabaje, wizeye imbaraga zayo no gukomera kwayo. Ikindi mwene data, ukagendana n'Imana uyihesha icyubahiro, ukora ibishimwa nayo, uca bugufi kandi uyubahisha muri byose, nayo izahora ikurengera kandi kugirira neza, kuko nta kinanirana imbere y'Uwiteka Imana. Haleluya. Ntabwo yakuretse, nta nubwo yagusize, nta nubwo yananiwe ibyawe, ahubwo birashoboka ko hari iby'igitunganya mu bugingo bwawe, birashoboka ko igishaka ko kukubaka mu buryo bwo kwizera. Iragira ngo ubanze umenye yuko ariyo Mana ishobora byose. Ikindi kandi wibuke ko Imana ikorera mu gihe cyayo kandi ikora uko ishaka. Icyo usabwa ni uguhora uyizeye kandi ugahora uyihanze amaso, uyiyeguriye muri byose. Aho uzajya usanga wagize intege nkeya, dore ko turi abana b'abantu, twambaye umubiri w'ibigeragezo, intambara, hari ubwo bidushyira kure y'Imana, ariko birakwiriye yuko wisuzuma ukareba uburyo ugendana n'Imana yawe, ukayigarukira, ukayisaba imbabazi. Imana yacu ni Imana y'ibambe n'imbabazi, ni Imana ibabarira. Icyo utatinya no kuyegera no kuyereka intege nke zawe, kuko irabizi ko turi abana b'abantu kandi irahari kutubabarira, yicaye ku ntebe y'imbabazi. Hanyuma ukayizera, ukagira gusoma ijambo ryayo no gusenga kugira ngo igukomeze, hanyuma iza kugirira neza mu gihe cyayo gikwiriye. Nawe uzahamya kugira neza kw'Imana kandi uzavuga imbaraga zayo, bizatera benshi gukomera no kuyizera. Umwami Imana aguha umugisha, ntucike intege, ntugire ngo yaragusize cyangwa yarakuretse, kuko ibereye maso ubugingo bwawe. Imana iguha umugisha muri byose, mu izina rya Yesu. Amen.